Mu busanzwe ingohe zisanzwe za karemano ziba ku maso, zigira akamaro mu kurinda umuyaga wakwinjira mu maso kuko wakwangiza imboni y'ijisho. Ingohe kandi zigira akamaro ko kurinda imikungugu cyangwa se icyuya kuba byakwinjira mu maso, zigakumira imirasire y'izuba gukubita ku maso imbere, zigatuma ijisho rihora rihehereye nk'uko bisobanurwa n'inzobere z'abaganga ku rubuga Futura Sciences. Gusa n'ubwo ingohe zisanzwe zigira ako kamaro kose, hari abakobwa n'abagore bafata izigurwa mu maduka bakazomeka ku maso yabo bikozwe mu rwego rwo kongera ubwiza, mbese bigakorwa hagamijwe kwirimbisha. Ariko ibyo ngo bigira ingaruka ku buzima nk'uko bisobanurwa kuri urwo rubuga rwa Futura Sciences. Ingaruka za mbere zo gushyiraho ingohe zometse ku maso ni uko iyo ari ndende zishobora guhindura icyerekezo cy'ingohe nyazo umuntu asanganywe, zigatangira kwerekeza mu ijisho imbere aho kwerekeza hanze y'ijisho. Ibyo rero ngo bitera ibibazo kuko umuntu ahumbije ijisho bimera nk'aho ari imicanga yamugiye mu maso kandi bikabangamira ijisho. Izindi ngaruka zijya zibaho ngo ni uko mu gihe cyo komeka izo ngohe zitari umwimerere byangiza ingohe z'umwimerere iyo bikozwe nabi, hagakoreshwa kore itari yabugenewe cyangwa se n'ibikoresho byifashishwa mu kuzomeka bikaba bidasukuye, maze umuntu akaba yakwisanga ntazo akigira, bikaba intandaro yo kurwara indwara yo mu maso inandura cyane yitwa conjunctive. Ikibazo gihari kandi ngo ni uko abenshi bakora umwuga wo gutunganya ubwiza bw'abakobwa n'abagore, abenshi biyemeza gutera ingohe cyangwa se bakanazomeka ari uko mu by'ukuri batarigeze babyiga cyangwa se ngo bihugurirwe ngo bamenye ingaruka zigera ku buzima bw'abakiriya babo mu gihe babakoreye icyo gikorwa nabi. Komeka ingohe ngo bishobora no gutuma ijisho rigira allergie rikanabyimbirwa cyangwa se rikanatukura cyane. Ubushakashatsi bwagaragaje ko 60% by'abagore n'abakobwa bakunze gutezaho ingohe bahuye n'ikibazo cy'indwara yo mu maso ya conjunctivitis nibura inshuro imwe nyuma yo gutezaho izo ngohe. Ibyo bikajyana no kubyimba kw'ijisho cyangwa se uruhu rutwikira ijisho rukabyimba. Abandi bagera kuri 40% nabo ngo bahuye na allergie nk'uko byatangajwe n'igitangazamakuru cya BBC. Ikibazo gikunze kubaho ku batera ingohe ni uko hari abakoresha kore ikomeye ndetse itagenewe gushyira ku maso, rimwe na rimwe ugasanga byatuma ingohe zifatana ku buryo no kuzikorera isuku cyangwa se kuzisokoza biba bitagishoboka, maze umwanda wazo ukagira ingaruka mbi ku maso. Ubushakashatsi kandi bwagaragaje ko muri kore zimwe na zimwe zikoreshwa mu komeka ingohe ku maso habamo ikinyabutabire cya formaldehyde. Icyo kikaba kizwiho kuba gitera indwara ya kanseri. Ku rubuga Ophthalmology Express, inzobere mu by'ubuzima bw'amaso zivuga ko hari abantu bagombye kwitwararika kudashyiraho ingohe zometse. Aho harimo nk'abafite indwara z'amaso zizwi nka glaucoma ndetse n'abakorewe ubuvuzi bw'amaso bwo kubagwa hakaba hatarashira igihe ngo bakire neza. Ni kimwe n'abambara rinete mu maso ngo baba bagomba kuzikuramo amasaha 2 mbere yo kwitezaho ingohe, kandi bakirinda kujya gukoresha ahantu hatari isuku, bakajya ahantu hari isuku n'ibikoresho byabugenewe kuko byongera ibyago iyo bakoresha ibikoresho bitabugenewe, byongera ibyago byo kuhakura indwara zifata mu maso cyane cyane. Ngizo ingaruka zo komeka ingohe ku maso twagarutse muri kino kiganiro. Niba utarakora subscribe ntugende utayikoze, kandi like, usige comment, ukore na share nyinshi cyane, tujye tubana buri munsi mu bindi biganiro. Nge nitwa Charles Gahigana. Hasta la vista.